twongeye kubasuhuza twizere ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru umunsi wongeye gutungurwa dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Ni inkuru yanditswe na Edi Rwibutso. Tugeze ku gice cya 52 cy'iyo nkuru yacu, gusa niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 51 cy'iyo nkuru yacu, nyuma yo kuva mu gihome nari nasuwe n'impanga za perezida wa Company Limited, Kaduguhira arimo kumbaza niba Jane yaba abizi. Nari maze kumubwira ko nta kibazo, ndaza kumubwira ubwo twari tukiri muri ibyo hari telefone yari impamagaye. Njya kuyitaba, uwari umpamaganye nyengera kumwumva. Ese uyu muntu uhamagara Edi ninde? Yaba amushakira iki se kandi? Kamwinginga cyane. Reka dukomeze inkuru yacu. Ngende Donato waje neza. We, shawa kwihanganya ukaza ku muhanda gato niba uri mu rugo. Jewe. Oh, niho ndi. Ariko se koko ninde? We, ni nakubanguka. Ubwo ako kanya nahise nsiga Kadogo mu nzu nirukira ku muhanda. Nkigerayo mbona imodoka iparitse ku muhanda, ndayegera mbambonye urugi rurafungutse. Jane wari wambaye neza cyane asohokamo, bandamuyoye mushyira mu maboko yanjye ndamuzengurutsa. Ibyishimo bitaha umutima wanjye. Ndebye mu modoka mo imbere mbona na papa we, ndamwegera ndamusuhuza n'ibyubahiro byinshi. Ndagaruka nitegereza Jane. Jane, wow, sinari kujya mu rwose nakubonye. Njyewe yo shadisi nanjye numvaga mfite umutwaro undemereye kuva ngufashe mu maboko yanjye. Ahwi Jane, oh my god mon amour, nanjye ninginze papa ngo tunyure hano ngo usuhuze basi gusa. Njyewe yo urakoze mama, igikobwa cyiza cya data bukwe. Nanjye nari burirare kwibabasha, numvaga butari buke. Jane, unyihanganire kuba nabuze uyu munsi wose, turi kwihuta. Ubwo nkubonye basi ndatora agatotsi. Sha nyine nako nzakubwira ejo, reka nire gukereza papa. Njyewe yo igendere disi, gusa ndagukunda. Ubwo nahise mpobera Jane cyane negera papa we. Papa Jane, ariko sha hajya umukobwa wanjye yamuhaye ubuhe burozi? Uzi ko ngatari kujya amata kubonye? Njyewe oh papa, ni urukundo rudutambamo. Nari mukumbuye cyane kuko nakwe nkiri mu rugori ndi hafi kuza nyishoreye. Papa Jane hajya ubundi ko nibagiye kukubaza uba mwene ndesha. Njyewe buriya mba mwene Ruboneka Edi waruvuza ndekwe rwa Muyange, nkaba ndi imfura na bucura bwe. Papa Jane ngwinde? Njyewe nibyo da, mwaba mwarimo muzi se? Papa Jane oya sinshaka. Nako buriya Jane niyinjire mu modoka tugende, nako nzakwirebera utazigora. Ubwo Jane twararebanye dusa nk'abaguye mu kantu, yurira imodoka aramepera, baragenda nzinga isura, manuka ntekereza ku magambo papa Jane yari amaze kumbwira. Ndinda ngera mu rugo, nkihagera mbona nimero impamaganye, fata vuba vuba. Njyewe hello, we Edi, ni Brandine. Njyewe Brandine yego sha Edi, mbabarira nukuri. Njyewe haba iki se kandi? Brandine sha ubu naromonganye sinzi aho ndi, ubu ndi kubungabunga mu bihuru, umutima wanjye uri mu mwijima. Njyewe humura rwose nakubabariye kera, ushatse wagaruka ugakomeza ubuzima busanzwe. Kuba warimiye kuvugisha ukuri mu gihe gikwiye ukanga gushyigikira ikinyoma ntako bisa. Numvaga ahubwo nshaka kugushimira by'umwihariko wowe na Roro. Brandine oya Edi, none se kudafunze? Njyewe nzira iki se Brandine Edi, nari narakuyeho telefone ngo ntazakurikiranwa n'ibyo Destiny yashakaga kukugerekaho. Njyewe wowe se wari gukurikiranwa kubera iki? Brandine Edi, kuva cyagiye tuva mu nama yanyu Destiny nabaye umwanzi we bikomeye, kandi niwe wari untunze. Yambwiye ko kugira ngo mbabare ibyo namukoreye cyagiye ngo namufasha mu byo yashakaga gukora. Edi, narabyanze byose, mubwira ko nashatse guhemuka rimwe ntazahemuka kabiri. Duhita dushwana cyane, ahita nsohora iwe, mfata inzira ntazishungana. Kuva uwo munsi bundabungabunga nihishahisha, ubuzima bwanjye buri mu kaga. Basi se byaje kugenda gute? Njyewe yo Brandi, nuko byagenze. Sha nushaka uze nta cyabaye, gusa Destiny ari kwa muganga, nzajya kumureba ejo. Ndumva ahubwo wazaza tukajyana.
Brandine oya Eddie sinshaka kongera guza amaso na Destiny njyewe none se niki wikanga Brandine sha nyine erega zanyirenze njyewe humura rwose kandi wumve ko nabisomo ry'ubuzima yaribonye ngari kumufasha ubundi bwagukeneye Brandine aha Eddie urakoze cyane gusa umbabarire kuba ntacyo nakoze mbere y'uko biba njyewe nta kibazo wumva utuje Brandine urakoze kandi kungarura ikizi nari natangiye guta ni ukuri ibi byose nibirangira uzabona Brandine mushya njyewe humura Brandine kandi ejo sinzakubure Brandine yego Eddie urakoze ubwo nakomeje gutekereza byinshi gusa mbona Jeanne niwe biganje muri njye mpita mfata telefone nandika message kuri we yagiraga iti bebe ntiwakumva umunsi mwiza nk'uyu wanteye ibyishimo bitazigera bimva mu mutima ugatera intambwe idahinyuka ukaza kureba gukunda igihe yaragukeneye ngiye kuryama nezerewe cyane ndagukunda cyane kandi nishimira byose byawe nzi ko igihe kimwe uzabona ko ibi byose byansigaye ku mutima ndagukunda cyane kandi ni wowe nzaterura ngahamiriza imbere y'umuryango ko ngukunda bye ubwo ndangije kuyandika na kandi send ubundi nsezera akadogo njye mu cyumba nihina amashuka ndasinzira iby'ingaragu namwe murabizi nakangutse mu gitondo ndabyuka nikuza dushe mvuyeyo ndambara ndasohoka njye na kadogo dufata ku cyayi musigira iposho nerekeza ku kazi bidatinze mbagezeyo nishyura moto icaho ndakomeza no mu biro ndicara ntangira gushyira utuntu ku murongo ngo ntangire gukora nk'uko byari bisanzwe amasaha yakomeje kwicuma pause yose nayigiyemo nka saa 8 mbona James arampamagaye nkanda yes vuba jewe wi bro biteze James ni sawa cyane bro akazi se bagasubiyemo neza njyewe bro karimo neza cyane ahubwo ubusinzi igihe turabunanira wowe se bite James courage bro nanjye meze neza cyane ahubwo nashakaga kukubwira ko ndaza kukureba mu masaha yo gutaha tukajya kureba papa na ba oncle gahunda yo kubonana nawe bayishyize uyu munsi njyewe byiza cyane numvaga ndabikubwira neza nimugoroba gusa ubwo ndagutegereje Imana iguhe umugisha ko ukomeje kumberaho ntari ukamenyera igikwiye mu gihe gikwiye James urisanga my brother asante sana ubwo ngishyira telefone ku meza nagiye kubona mbona Rura yinjiye atangira kunyihanganisha ko yamenye byanjye kandi ko yaje kundeba agasanga naraye ntashye nanjye mushimira umutima we mwiza akomeza akazi nanjye mfatiraho amasaha yo gutaha yageze numva ngishaka gukora ariko kubera gahunda ya James mpita mfunga ndasohoka wagira ngo James yarandebaga twahise duhurira ku muhanda twerekeza Kimironko aho papa James yakoreraga tugezeyo dusanga ndahari James aramuhamagara amubwira neza ahari bidatinze tuba turahageze papa James mpita mwibwira yasaga na James neza bya bindi bita kwibyara ubwo duhita tumusanga turamusuhuza n'icyubahiro cyinshi dusuhuza n'abasaza bari kumwe papa James bite ko wanze so kuko ntukumbura na nyuko James papa erega mba nagize akazi kenshi nzinduka ngenda nkagaruka bwije papa James uzashaka indi mpamvu sha iyo ndayirambiwe jewe ibyo byo James akunda gukora papa ntabwo ababeshya papa James nibyo jewe nibyo rwose papa James okay ubwo ari wowe ubimbwiye nta kibazo ndabyemera ahubwo babaha akantu sha rwose mutatinya kwaka icyo mushaka nimushake mwake nka kano ka whisky ndi kunywa riga twese nimwe duhanze amaso nimubona ko twe tubyina tuvamo James oya papa twe tunywa mitsingi buriya niyo y'abajyama nako y'abasore papa James n'ubundi bari wihanganya kuvuga za ndimi zawe twese ubwo umuseriveri yahise azana akantu dukomeza kuganira papa James none se sha hajya bakwita Eddie ngewe yego papa James voilà nubwo nshaje ariko ndibuka donc nigeze kuganira James ambwira gato ku buzima bwawe numva hari icyo twagufasha nk'inshuti y'umwana wacu uko tureba hano twiteguye kugufasha mu bukwe bwawe ufite vuba ngewe nibyo rwose nishimiye kubatumira ni namwe mpereyeho papa James urakoze sha uzajya umbwirira na James wenda ubwo akumva nawe hari icyo yazibwira ngewe nawe ashobora kuba ari mu nzira adakeka papa James
ntiwumva se none se sha warangije gukora bije? Njyewe oya papa ntabwo irarangira neza ariko muri kiriya cyumweru ndaba nayirangije. Papa James okay yikore witonze hanyuma nirangira neza uzayinzanire turebe. Njyewe murakoze cyane kuba munyemere kuzamba hafi rwose, iyo ni inkunga itagereranwa. Papa James urakoze gushima ariko igihe cyo gushima nyacyo kiri imbere. Njyewe rwose ndumva ngize icyizere ubwo mbafite. Papa James nta kibazo sha muhungu wawe, ubukwe buzakunda rwose, si ukurongora ushaka, humura uzaba nkatwe n'ejo bundi rwose. Njyewe nongeye kubashimira papa. Papa James ahubwo babongera kandi ni karibu no mu rugo iwanjye, uzareba akanyu nyaruke uze tumene habiri. Njyewe birakwiye byo papa, tuzaza kandi vuba. Ubwo n'abandi bakomeje kunyibwira nanjye ndabibwira, mbega dukora inama y'ubukwe bazana kandi byose tubishyira ku murongo, ubundi dusezeranaho n'ibyishimo byinshi. Mama lift ngeza mu Biryogo ndabasezera nerekeza mu rugo, sangira na Kadoga ibya nimugoroba, ubundi njya kuryama. Mu gitondo njya ku kazi nk'ibisanzwe ntangira gukora, bigeze nka saa 5 ntungurwa no kubona perezida na komite ayoboye binjiye muri biro yanjye. Ndahaguruka ndabasuhuza. Njyewe murakaze neza muri Isanga, ndetse ntako bisa kongera kubona mwateranye. Perezida urakoze Mr Eddie, twanze kujya mu cyumba cy'inama duhenera hafi, ubu kutureba gutya twateranye amasaha agera kuri 4 twiga ku kibazo cya kampani imbere y'umuyobozi. Gusa icyo twifuza kukubwira ni uko guhera ubu kuri iyi tariki ni ukuri manager wa kampani yacu. Njyewe ngo perezida just of course uri manager rwose, guhera mu kanya ugiye gusinya contract tuzanye, uri tayari? Njyewe wow, naho so wari manager ndetse na secrétaire. Perezida bikubiye muri iyi raporo. Ubwo narayifashe ntangira kuyisoma mbona ibyemejwe ari uko manager yamanuwe mu ntera akajya mu mwanya nari ndiho. Destiny akababarirwa ariko bwa nyuma nsinya contract, ariko kuri njye byari bimeze nk'ibitangaza. Ubwo bama felicitation ndabaherekeza, ubundi ndagaruka mbyinira ku ntebe. Ubwo amasaha yakomeje kwicuma bigeze nka saa 10 mpamagara Brandine mubaza aho ari, ambwira ko ari mu mujyi, mubaza gahunda yo kujya kwa muganga, ariko ambwira ko afite ubwoba, nkomeza kumwihanganisha. Mubwira aho Destiny arwariye, ambwira ko turi buhahurire. Ubwo nahise nzinya ibyo nari ndimo byose, ndafunga ndasohoka. Ngeze ku muhanda mfata moto nerekeza kwa James tujyana kwa muganga. Twageze iyo tubanza kunyura kuri Hasabisi tubaza niba hari, batubwire ko hari nta kibazo. Tugihindukira James atambwira, James bro uriya si wa mukobwa twasohoye nabi wawe? Njyewe ari hehe se? James dore ngo uriya aho yicaye, ubanza atanatubonye. Bro nizere ko ari kutaramuvugisha. Njyewe ese ni Brandine? Bro ahubwo ni njye mubwiye ngo aze. James bro kabisa njyewe waranyobeye, ubundi buriya cyagiye kuvuganira mu nama wari ugize amahirwe yo guhita umureka mukabyara nabo, mbega ugahita umureka burundu hatatazakuzana n'akateye. Njyewe bro ubwo naba ntandukaniye hehe nawe kweri? James ndakubwiza ukuri njye sinabishobora tu. Njyewe ntacyo, niba mu rushinge bitagufata nzabigushyirira muri mitsingi. James cyakoze aho byamfata. Ubwo Brandine wari wiptse mu maso ukuntu mbega wari wahindutse cyane, yaje dusanga aradusuhuza, duhita twerekeza muri chambre Destiny yari yarwariyemo. Tugira amahirwe dusanga muganga aribwo agisohoka, natwe duhita twinjira dusanga Destiny yicaye. Atubonye ahita yipfuka mu maso yubika umutwe. Brandine watangira gusuka amarira mwicaje iruhande, atangira kumwinginga namwihanganisha. Ubwo natwe twarabegereye dukomeza gukora iyo bwabaga ngo batuze. Buhoro buhoro baratuza ariko twabavugisha Destiny agakomeza kurira. Tubonye byanze duhitamo kwigendera kuko n'ubundi nta kindi twari bukore. Twanze ko yakongera kuremba, gusa wavunaga hari byinshi ashaka kuvuga. Ubwo nahise mpamagara Brandine turasohoka. Njyewe Brandine gerageza umuganirize kandi umube hafi birashoboka, ndabizi aramera neza. Akira aya mafaranga ugerageze kugura bimwe mu byo mukeneye kandi ujye umbwira uko mumeze. Brandine Eddie koko? Njyewe iki se kandi? Brandine waturetse tukirwariza ko n'ubundi byose ari twe. Njyewe oya humura Brandine ntacyo bitwaye, usibye nanjye n'undi wese yabikora. Brandine aha njye sinzi umutima wawe pe. Njyewe sawa rero reka tube tugiye. Brandine ndaza kubabwira nta kibazo Eddie.
ubwo nahise musezera asanga James nawe aramusezera ubundi turagenda. Tugeze ku muhanda dufata moto twerekeza mu rugo tuganira make ubundi James arataha nanjye ndaryama. Iminsi yakomeje kwica umwamikazi wanjye Jeanne ambera marayika murinzi, James ambera inkingi ya mwamba y'ubuzima bwanjye. Kaduga haranira ibyishimo bya buri munsi, ubuzima bukomeza kuba bwiza. Hahandi nirebaga nkabanza kwikuraho ngo ndebe ko ari njyewe. Hari mu rukirira nka saa 10 za mu gitondo, sinzi ukuntu nashigutse ntangira gutekereza ibyanjye na Jeanne nkunda. Icyo gihe natekereje byinshi, gusa icyaje imbere ni ukurangiza gahunda yo gushyira akabavu kanjye iruhande rwanjye mu gihe gito gishoboka, kuko n'ubundi nta yindi mbogamizi nabonaga imbere. Ubwo bugike nazindukiye kuri bije y'ubukwe nyishyira ku ruhande, mpamagara umukomisiyoneri muha gahunda yo kunshakira inzu. Ntangira gushaka aho nagura ibikoresho by'ingenzi, ubundi icyumweru gitaha ngatuma ba oncle ba James gufata irembo, ubundi nkazimuka habura igihe gito ngo dusabe dukwe turasezerane. Ubwo narongeye ndasinzira dore ko hari muri weekend, nkangurwa na telefone. Ndebye nsanga ni komisiyoneri, ambwira ko inzu ihari kandi nziza. Ndamushimira mubwira ko ndaza kubwira njye na James tukaza kujya kumureba. Ndongera ndaryama nka saa 5 nkangukira hejuru, ndebye unkozeho nsanga ni James. Njyewe bite bro, waje ryari? James witrabye njyewe ko wihaye kuza uvuga udufaransa tudafite 12 se. James podikwa njyewe bro, nari nzi ko nza kukureba mu kanya tukajyana kureba inzu, ariko n'ubundi urizanye. Ahubwo banza umbwira icyo nibagiye kuri no bije y'ubukwe. Ubwo James yararebye arangije ambwira ibindi bintu nka 3 nongeraho, mbambika ibisudukura saving bije bigiye ku ruhande. Ubwo James yagiye kureba icyo afata nk'ibisanzwe kuko yisangaga nanjye. Mpamagara my princess Jeanne ngo mubwire igihe tubonanira tukajya kureba inzu. Ambwira ko arimo kwitegura agiye kurangiza, nanjye mubwira ko duhurira mu mujyi ariho heza. Ndabyuka njya dushe mvuyeyo nkubitamo agapantaro njya muri salo mba ndi kumwe na James twiganirira. Hashize akanya turasohoka, tugeze mu muhanda dufata utumoto twerekeza mu mujyi. Tugezeyo twasanze Jeanne aho twari twavuganye yahageze kare, araza ngwamo ndamutendana nk'umuntu wari umukumbuye birumvikana. Tukirekurana mbona Sarah ahoberanye na James. Big surprise. Ubwo Sarah naramwegereye nanjye mugwamo, duhita tubanza kujya kureba iyo nzu kugira ngo tuze kubona umwanya wo kuganira neza dutuje. Ako kanya twurira amamoto twerekeza Kicukiro. Tugezeyo tuhahura n'umukomisiyoneri tujya imbere, tumanuka gato munsi y'umuhanda. Tuba turahageze dutangira kuzenguruka inzu tureba byose. Jeanne na Sarah inzu barayishimira. Numvikana na komisiyoneri ko azazana boss nyirinzu nkamwishyura amezi tuzumvikanaho. Duhita tuhava twerekeza i Remera, hahandi Jeanne yigeze kunjyana bwa mbere. Tugezeyo turicara ahantu hatuje dutangira kuganira twese. James, iriya nzu nabonye ari nini, muzayishyiremo n'akabari twese. Jeanne, reka we ntabwo wajya utwishyura, njyewe muzanshakira agakaye. Sarah, winsebereza umugabo di ntiyambura ahubwo yajya afata abonema twese. Ubwo twakomeje kuganira dufata agafanta, bigeze aho tuba busy cyane njye na Jeanne. Ariho natangiye kumubaza neza icyo yakomeje kumbwira ko ashaka kumbwira. Numvaga mfite amatsiko menshi. Njyewe bo ntibisanzwe ndanyuzwe kubera wowe kandi ndishimye kuko ndi kumwe nawe. Jeanne, bizi njyewe chérie, gusa ndumva ntuje kuko mpuze imboni nawe. Njyewe byiza cyane mon cœur, gusa mfite amatsiko y'ikintu ushaka kumbwira. Jeanne, nyine chérie, reka nkubwire nakwibabariza rata. Njyewe mbwira ndakumva bo. Jeanne, chérie, ejo bundi naganira na papa birambuye turi mu kazi. Nambaza iby'ubukwe, mubwira ko turi kwitegura bishobotse bwaba mu mezi 2 ari imbere nk'uko twabyifuje. Rero nimugoroba atashye nibwo yansanze muri shambure yanjye. Arangije ambwira ko hari kampani yo mu Buhinde tugemurira ibikoresho, tugomba gusinyana indi contract kuko iyo twari dufitanye igiye kurangira. Yakomeje ambwira ko kubera ashaje bitaba ari byiza ko afata urugendo akigirayo. Ansaba ko ari njye wajyayo mbere y'uko ubukwe bugera. Chérie, mbwira rero uko tubyitwaramo. Ko papa Jeanne akomeje gusa n'ubikanga ukuntu Eddie byaba biterwa n'iki. Destiny se ko agiye kwitwa secretary wa Eddie, noneho bizagenda bite? Azahinduka se cyangwa? Ntuzacikwe n'igice cya 53 cy'inkuru yacu umunsi wongeye gutungurwa.
niba waracikanwe n'ibice bibanziriza iki nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu The Anonymous 250. Dukomeje kwishimira uko mukomeje kubana natwe, mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire uko mukomeje kwakira izi nkuru dukomeje kubagezaho. Gusa kugira ngo izi nkuru zikugireho mu ba mbere ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. General Donatien Uwajeneza, ibihe byiza.